Ndishimye cyane nanezerewe kuza muri iki gitaramo cy'abana bakomeye kuri gakondo. Nababonye navuga nti nababonye banavuka bakwitoza, ariko uyu munsi nabonye bahagaze neza bashikamaye neza cyane. Ni ibintu byo gushima cyane ko gakondo noneho ubundi kera nta gakondo yuzuzaga abantu gutya, noneho uyu isigaye ituritse abantu. Gakondo zose zimaze kuzamo amaspectacle yose ose azari ishefe nawe rero nk'umwe mu bahanzi bakuru, nk'umwe mu babaye hafi y'umuco kuva na kera na kare, urabona imbaraga ziri gutuma ibirori biberamo ibitaramo gakondo nk'ibi ngibi bikubita bikuzura, imbaraga ziri kuva hehe? Imbaraga zirava kuri urubyiruko rwiyemeje, uravuga ruti twebwe tugomba gukomera kuri gakondo yacu, tugomba gukomera ku mwimerere wacu. Ni ibintu byiza cyane twabitangiye, ndabyibuka tubitangira muri za twe twabitangiye kera kuva mu buhunzi no gutaha no mu ishyamba na hehe, ariko nkibitangira muri Kigali abantu bavuga bati ntibishoboka gakondo, ntabwo ibyo bishoboka ko harimo za dombolo nyinshi cyane, harimo izindi mbyino wajyaga wumva zitwa igisope, harimo n'ibindi. Ariko none dutangira ari gakondo kabiri gatatu kane gatanu, ndetse tugira n'umugisha nyakubahwa Perezida wa Repubulika aza kudusura aho rero niho gakondo yahise tubika. Kugeza kuri uyu munota ngira ngo icyo nshima cyane, ndashima urubyiruko rwirengagije ibyo byose bibaca intege bituma bajya hanze byabo bagakomera kuri gakondo. Aba bose batangiye mbareba, none baradutumira mu gitaramo kigakubita kikuzura. Ni ibintu byo gushima cyane. Ikibazo rero kibanziriza icya nyuma nshaka kukubaza, ni ikibazo giteye amatsiko cyane. Nk'umwe mu bahanzi bakuru kandi w'inshuti, ubigenza ute kugira ngo ube inshuti y'abahanzi bose, cyane cyane urungano rukibyiruka rw'abahanzi ba gakondo? Ni nk'abahungu banjye n'abakobwa banjye, bamwe banciye mu maboko, abandi bagerageza kundeba nkabigisha. Impano nayihawe kubw'ubuntu, ihabwa na data, nawe yayihawe kubw'ubuntu, ayihabwa na se Muzenze. Nanjye impano yanjye ngomba kuyiha urubyiruko, ngomba kwegera, ni inshuti y'urubyiruko cyane, inshuti y'urungano ruto, kugira ngo dushobore gusigasira umuco w'uwo murage koko wa buri wese. Ahubwo nanashikariza abantu bose bakiri bato bafite impano kubanziriza kuri gakondo, hanyuma wenda bagashobora kujya no ku zindi nyuma kaziga nyuma, kubera ko niyo identity yacu, niyo gutuma umuntu akaba na fiera, akaba ikaba ishema ryo kumva ko kuko ari Umunyarwanda, kandi ahageze hose yakirwa aririmba mu Kinyarwanda, abyina mu Kinyarwanda. Ibyo rero byo gutuma nk'uko avuze ngumana n'urubyiruko ntamana n'urubyiruko cyane, nkabaganiriza nkabaha amateka, nkababwira ibintu byose bishoboka kugira ngo bakomere ku muco nk'uko na data yabivuze. Nk'icyogere mu nkuba rero dusoza ikiganiro twagiranye, urubyiruko rw'u Rwanda cyangwa abaturarwanda muri rusange bakora iki kugira ngo iyi gakondo igume aha ngaha cyangwa irenge n'aha ngaha byisumbuye? Icya mbere ni ukubikunda no kumva ko ari ibyago, cyo ni icya mbere. Icya kabiri, ntabwo uyu murage wacu, aya mateka yacu, nta kindi keza yavuga atari iyi gakondo. Niko twabigenje, niko na data abigenje n'abandi bose. Gukomera kuri ibyo rero ni ugukomera ku Rwanda. Mu Rwanda ukomeraho ukavuga uti ni rwemwe ni rusugire, nzarukomeraho n'ibyago byose. Aho rero ukomera kuri gakondo yawe, ugakomera ku muco wawe, kuko iyo kitagira umuco buriya kiracika, kandi gakondo ni umuco, ni umurage, ni ubuvanganzo, ni indangagaciro
so kutagira indagaciro rero ka hinduka cyo ntazi ntabwo byaba ari ibintu by'irwanda wakoze cyane masamba cyanshimishije cyane tugize amahirwe cyaba byinshi nk'iki ntabwo tukunze kubibona tubibona gake cyane ariko ubu nibyo byiza igitaramo cyiza abantu bose bakunze birimo imbyino birimo umuco wuzuye muri byose ukurikije rero aho byahereye kuko muri muri bamwe batangije uru rugamba rwose rwo kugira ngo uyu muco wacu utere imbere wagagaze ugende ugere kure ugereranyije nk'umwe mu bo hafi gakondo urabona bigezeye giye uko mbona bigenda bitera imbere kera abantu bose bari bazangwe se ko tubona ibintu byacu abana bacu banze batazabikunda bavuga ko ari ibintu bya kera kandi niko bishyira ko bavugaga ariko byagiye bihinduka bagenda babikunda turabe bakundisha abo turi kumwe none ubu ngubu icyo nakubwira ni uko nubwo nagenda none naba nzi ngo hari icyo dusize urubyiruko rw'u Rwanda cyangwa abanyarwanda muri rusange kugira ngo nibura uyu muco wisumbure n'aha ngaha uri bakora iki icyo wakora nta kindi ni ugukunda kubikunda kubikora kubyigisha abato kuko abakuru nyine turiho turagwamo kubikundisha abatoya cyane cyane nicyo kintu mbona twakora kandi babikunda tubishyizeho umwete twebwe hirya y'ibi rero hirya y'iki gitaramo cyiza twakubonyemo n'ibindi byinshi hari indi mishinga uteganya umushinga mutoya nari mfite ni ukubaho indirimbo igihe nabiteganyaga ntabwo byankundiye igihe nari natanze ariko ubu ngubu ibyo ari byo byose zirahari nzazibaha hanyuma mbahe n'igitaramo twitegure muri uyu mwaka cyangwa utaha uyu mwaka urakoze cyane